Banyarwanda, Nyarwandakazi, muntu nawe uri ahantu, ngiyi ingamba ngabijwe namwe ni izina ry'Imana. Kuri guca mu ziko ntigushye, birasanzwe. Iyi si imisanga isa n'isanzwe, si igitaramo ndimo ndatanga, ndimo ndaburuza uwanjye wese ngabo dukunda tubagereho. Tuzabageraho ryari se? Kwizigera navuze ko tumukunda, aba papa ni daddy mu mwuga, ariko nk'urwaruka twese tuba twifuza n'iza ry'Imana gukunda abantu nk'aba. Ni munyemere rero mbereke yuko nahageze, mutazancamo mukagira ngo ni amanyanga. Mwari mukunda abantu. Kwizi, uri imfura cyane. Imfura cyane. Nabivuze kuva kera, ni izina ry'Imana ahuye n'isanganya, ariko ntabwo uri wenyine. Igikundiro mwabwiye mu Banyarwanda nicyo kizajya gituma wumva uri strong. Kabisa, meze Ebana, neza. kandi Kandi nabonye haza abantu. very soon. Abantu barahari, aba ni abantu biteretse bose b'abanyamafaranga bafite imitima myiza. Nanjye mwarimu nahageze, amafaranga ari kugenda nyoboka, ngo uzaga gusanga nariteretse nyine urwego. Blessings. Yubona ruvanga sigara mbina kuri mikoro, nkavuga ati: "Reka, reka, reka, siniya kizi byatarahagera." Kandi Urandindiriye. utaragera kuri iriya mikosi nzica kwa Uzaza ejo bundi, ejo bundi. izina ry'Imana. Ejo bundi ndahari. Ebana, Ejo bundi ndahari. badukunde rero.